Yes, ni Andre Inki nk'ibisanzwe kuri mikoro. Akaririmbo kuno munsi ni akaririmbo mwakunze mu myaka yatambutse keza cyane, ni Mr Hudson ari kumwe na Jay-Z. Iyi ni remix, original song ni ya Mr Hudson. Njye ndi Andre Inki. Ati reka tubyine imbyino zose, reka tumara akanya turimo tubyina. Ati ijuru ushobora gutegereza, turimo turareba ikirere gusa. Ati tukizera ibyiza gusa tugateganya n'ibibi. Ese uzatera ibiturika cyangwa hoya? Ati reka dupfe tukiri bato cyangwa se reka tube iteka ryose. Ntabwo dufite imbaraga gusa ntitujya tunavuga ngo ntibishoboka. Twicaye munsi y'ibiti, ubuzima ni urugendo rugufi kandi umuziki ni w'abagabo babaye gusa. Ati iteka uri muto, ndashaka kuba iteka ryose ndi muto. Ese nawe urashaka kuba iteka ryose? Iteka kandi iteka. Ati iteka turi bato, ndashaka nanjye. Ati hari ibyiza byawe by'uyu munsi bishobora kuba bibi ejo, gusa ntabwo tuba tubitekerezaho cyane. Ati iteka iteka. Ati tubaho ubuzima bumeze nka video, kandi izuba ryavuye ntabwo ushobora gusaza, kandi champagne ihora ikonje, kandi umuziki uhora ni mwiza. Abakobwa beza babaho kugira ngo bibere mu makaritsiye yacu. Ati bashobora kwizera ko bafite asi nziza mu gace, gusa batazijunguje uno munsi kubera ejo batashobora kubaho. Ati fata ifoto nziza y'uyu munsi, izamara igihe cy'ubuzima bwose kandi itazigera irangira, kuko icyo dufite gukora ni ugusubiza inyuma. Ati reka tugume kano gahe twinywere widi, tunywe na kawayini, ramen stock, tuvuge imyanda y'uburyo iteka ryose turi bato aribyo bizaguma mu mutwe yacu. Ati siga ikimenyetso kitazigera gisibangana cyangwa se igihe cyasa umwanya. Ati abadirekiti yo gusakuriza, ati njye nzaba meze neza, ati nzahora ndi muto. Ati iteka turi bato, ndashaka kuba iteka ryose ndi muto. Ati se nawe urashaka kuba iteka ryose? Ati iteka ni iteka. Iteka uri muto, ndashaka kwibera muto iteka ryose. Kanda subscribe. Ase nawe urashaka kuba iteka ryose ukiri muto? Ati iteka. Ati witinya ngo ni ryari? Ati witinya ngo ni ukubera iki? Ati witinya cyane. Ati turimo turabaho. Ati ubuzima ni ukubaho kandi ukabubaho ukomeye. Ati tuzabonana ahantu mu kirere. Ati witinya gupfa. Ati nzabaho mu myaka miliyoni. Ati bye bye, ntabwo ari iby'abanyabigwi. Ati ngende muto iteka ryose kandi izina rye rizarokoka. Ati guca mu mwijima ya danje, mu bikoni bya Pilex Pote. Ati izina ryanjye rizahererekanywa mu mageneration n'amageneration. Ati bariganiraho mu bogoshi. Ati young strong. Ati ibyo ni birara. Ati mu magambo make bazaba bavuga ngo iyo niga yaturukaga aha. Bizabaraga kwishima kubyo dushobora kuba twavamo. Ati nk'uko umupapa aganira inkuru abahungu be. Ati mwabana mwe bato, ati mwabana mwe bato ba buri myaka. Ati nimba unkunda, ati uko niko natuma mbimenya
Don't ever let me go. ati ntuzatume ngenda, That's how you let me know. ati uko niko watuma mbimenya mukundwa, ati iteka ndi muto ndashaka kwibera iteka umwana. Ese nawe urashaka kuba iteka ryose? Ati iteka ni iteka, ati iteka turi bato ndashaka kuba iteka ndi muto. Ese nawe urashaka kubaho iteka uri muto? Ati iteka iteka, ati fungura imiryango wizere za poci, ufate amafaranga y'amakorano, ati kugira ubwiza bugumane, ati amaniga akeka ko nahombye bakomeza kuvuga umwanda, gusa njye nzababwira umwanda urenzeho kawe udafite iyerekera. Ati mva zaba hano iteka ryose, ati urabizi ko najya ngwa kandi nta nubwo byitayeho, nta nubwo nzigenerwa forfe, gusa cyeka nimba n'inyuma y'amagereza. Ati guru azama umurongo, gusa mfata ifoto nziza, ati nimo nashushanya ubuto bwanjye. Ati iteka turi bato ndashaka kuba iteka ryose ndi muto. Ibuka ko ndi Andrink, ukanda hasi kuri Andrink subscribe. Ati se nawe urashaka kuba iteka ryose uri muto? Nimba bishaka kanda subscribe ujye ukomeza ubona uturimo twiza. Mwe mwamaze ukanda subscribe, reka mbabwire ngo peace and love, ciao ciao.